turacyakomeje gukurikirana ibijyanye n'uruzinduko rw'iminsi itatu umuhungu wa Perezida Yoweri Kaguta Museveni ndetse akaba n'umugaba w'ingabo za Uganda zirwanira ku butaka arimo hano mu gihugu cy'u Rwanda kuva ku munsi w'ejo bundi hari tariki 14 Werurwe uyu mwaka turimo 2022 urwo ruzinduko rwe rurakomeje nkuko rero twagiye tubikugezaho ku munsi wa mbere yakiriwe ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kigali n'abarimo abakozi bo muri ambasade ya Uganda bayobowe na Charge Affairs Katusime icyo gihe kandi yakirwa n'abarimo abasirikare bakuru mu ngabo z'igihugu cy'u Rwanda barimo umuvugizi w'ingabo z'igihugu cy'u Rwanda Saba gusa harimo n'abandi basirikare banyuranye icyo gihe yahise akomereza muri Village Urugwiro aho yahuye bya nyabyo na nyakubahwa Perezida Paul Kagame afata nka se wabo icyo gihe bagirana ibiganiro nk'uko twakomeje kugenda tubikugezaho umunsi wa mbere twavuga ko ari ibyo by'ingenzi byawuranze hanyuma rero umunsi wa kabiri hari ku munsi w'ejo yasuye urwibutso rwa Kigali ruherereye ku Gisozi ndetse yunamira inzirakarengane zabazize Jenoside yakorewe Abatutsi umwaka w'1994 zihashyinguye sibyo gusa ahubwo yakomeje atemberezwa umujyi wa Kigali yanyarukiye rero ku ntego nshinga amategeko nabwo rero yerekwa amateka atandukanye yaranze iki gihugu cyacu cy'u Rwanda hanyuma rero aza gukomereza noneho no mu bindi bice by'umujyi wa Kigali aho yanasuye inzu y'imyidagaduro ya Kigali Arena ndetse ni mu mashusho Rwanda Update yakugejejeho nibidukundira tuza kongera kukugezaho uyu General Muhozi yagaragaye akina umukino wa basket ari kumwe n'abandi bayobozi batandukanye mu gihugu cy'u Rwanda barimo nabo mu ngabo z'igihugu cy'u Rwanda RDF ni ku mugoroba w'ejo ubwo rero yasozaga umunsi we wa kabiri akaba yaratemberanye na nyakubahwa Perezida Paul Kagame ndetse n'abahungu be babiri berekeza rero noneho mu ntara y'Iburasirazuba mu rwuri rwa nyakubahwa Perezida Paul Kagame ibyaje kurangira rero nyakubahwa Perezida Paul Kagame anamugabiye inka z'inyambo kugeza na n'isaha Rwanda Update itaramenya umubare ariko nanone tuza gukomeza gukurikirana tukabikugezaho ibinakwiye rero muri ayo mashusho n'ubundi ukomeje kubona imbere yawe nuko byari byifashara mu ntara y'Iburasirazuba urugendo rero ku munsi w'ejo wa kabiri twavuga ko ari aho rwarangiriye uyu munsi rero uhatse iki byose turaza gukomeza tubigarukaho reka rero nyirizina tubanze turebere hamwe ibijyanye n'iyi nkuru yacu aho turaza no kunonosora ibijyanye n'umubano u Rwanda ndetse na Uganda dore ko atari ubwa mbere nyakubahwa Perezida Paul Kagame agabiye inka bo mu muryango kwa Museveni turaza kureba n'izindi nshuro byagiye bibaho byose muri ino nkuru yacu muhaye ikaze rero ndibo hasanitse subscribe wa kandi kugira ngo wizere kuzajya uwambiye mu gukomeza kubona inkuru zacu ku gihe ni Perezida Kagame ku munsi w'ejo yagabiye umuhungu wa Perezida wa Uganda Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba inka z'inyambo zo mu rwuri rwe ruri mu burasirazuba bw'igihugu cy'u Rwanda Lieutenant General Muhoozi we ari mu ruzinduko rw'iminsi itatu hano mu gihugu cy'u Rwanda rugamije gukomeza guharura inzira ndetse no kuzahura umubano w'ibihugu byombi wari warajemo agatotsi mu myaka itatu ishize yose yagiranye ibiganiro na Perezida Kagame ku munsi we wa mbere hanyuma kuwa kabiri yasura urwibutso rwa Jenoside rwa Kigali ruri ku Gisozi n'ibindi bice bya Kigali birimo nk'inzu y'imyidagaduro ya Kigali Arena iherereye i Remera uru ruzinduko rwa Muhoozi mu Rwanda rugamije rero gukemura ibibazo bisigaye mu mubano w'u Rwanda ndetse na Uganda ibiro by'umukuru w'igihugu byatangaje ko ku manywa yo kuri uyu wa kabiri Perezida Kagame yakiriye Muhoozi mu rwuri rwe maze anamugabira inka z'inyambo ubusanzwe rero mu muco nyarwanda kugabira umuntu inka z'inyambo ni ikimenyetso gishimangira umubano ndetse n'ubucuti biri hagati y'impande zombi inyambo zo rero ku batabizi nabwo ndabibutsa ko ari ubwoko bw'inka zabayeho kuva kera mu Rwanda rwo hambere uwayigabiraga undi
byabaga rero ari ikimenyetso cy'igihango gikomeye cy'umubano utajegajega abo bombi bagiranye. Abahanga mu mateka bo bakagaragaza ko inka y'u Rwanda ishimangira igihango cyo kutazahemukirana ndetse no kurushaho gufatanya muri byose. Icyo rero n'ubundi nakwibutsa nk'uko nabigusezeranije, si ku nshuro ya mbere Perezida Kagame agabiranye n'abo muryango wa Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, kuko nko kuwa 31 Nyakanga umwaka wa 2011 Perezida Kagame yagabiye Museveni wari mu ruzinduko hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ubwo rero bari mu rwuri ruri mu nkengero z'ikiyaga cya Muhazi mu karere ka Kayonza mu ntara y'Iburasirazuba. Icyo gihe n'ubundi Perezida Yoweri yari yitabiriye umuganda wo kubaka amashuri y'ibanze y'imyaka 9 ya Nyarugunga i Kanombe, aho rero yanatanze umusanzu wo kuyuzuza w'ibihumbi 300 by'idolari. Icyo gihe rero yarajya gukabakaba n'ubundi hafi miliyoni 300 zose z'amafaranga y'igihugu cy'u Rwanda. Ni mu mpera z'uwo mwaka kandi ubwo Perezida Kagame yari muri Uganda mu kiruhuko cya Noheli, nawe yagabiwe na Perezida Museveni inka zose 20 mu kumwishyura. Izo nka zo rero zari amashashi yo mu bwoko bwa Nkore. Ni nyuma y'igihe kirekire rero Perezida Kagame yagabiye Lieutenant General Muhozi, ikindi kimenyetso mu rugendo rwo kuzahura umubano w'u Rwanda na Uganda umaze igihe kirekire urimo agatotsi. Lieutenant General Muhozi usanzwe ari n'umugaba mukuru w'ingabo za Uganda zirwanira ku butaka, yaherukaga mu Rwanda kwa 22 Mutarama 2022. Ni nyuma y'urwo ruzinduko guverinoma yatangaje ko yabonye ko hari gahunda yo gukemura ibibazo byagaragajwe n'u Rwanda ndetse n'ubushake bwa guverinoma ya Uganda mu gushaka umuti w'ibibazo bitarakemuka. Maze icyo gihe guverinoma y'igihugu cy'u Rwanda iyobowe na nyakubahwa Perezida Paul Kagame yemeza ko umupaka uzafungurwa kwa 31 Mutarama 2022. Kubera rero amabwiriza yo gukumira icyorezo cya COVID-19, icyo gihe ntabwo umupaka wahise ufungurwa ku butaka, wari ugifunze ku bagenzi bafite impamvu, wari ufunguye gusa ku bagenzi bafite impamvu zihutirwa, ariko ku bandi bagenzi bo wari ugifunze. Kugeza rero ku wa 7 Werurwe, ubwo noneho u Rwanda rweruriraga isi yose ko imipaka yose yo ku butaka kifunguye. Lieutenant General Muhozi yaherukaga gutangaza ko nyuma y'ikiganiro yagiranye n'uwo afata nka se wabo Perezida Paul Kagame, ngo yemeranyije ko azongera kugirira uruzinduko mu murwa mukuru w'u Rwanda Kigali, ngo bagakemura ibibazo byose noneho bisigaye hagati y'u Rwanda na Uganda. Ni mu minsi ishize Rwanda Update n'ubundi yakugejejeho amakuru mpamo yavugaga ko ubwo u Rwanda na Uganda bakomeje kuzahura umubano ngo ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Entebbe hariya mu murwa mukuru wa Uganda Kampala, ngo bakomeje kwiganza abahoze mu mutwe w'iterabwoba wa RNC bahunga iki gihugu, ndetse ngo benshi mu bahungaga ni bamwe rero mu bagiye bagira uruhare rukomeye cyane mu gutoteza Abanyarwanda bajyaga muri kiriya gihugu bagakorerwa iyicarubozo. Abo bose rero bari guhungira he? Bari guhungira mu bihugu birimo nka Afurika y'Epfo ndetse na Zambia. Abandi nabo bakaba bakomeje kunyura inzira z'ubusamo kubera ikimwaro bahunga igihugu cya Uganda, kubera ko cyongeye gusubirana n'igihugu cy'u Rwanda. Perezida Kagame rero we yagabiye umugaba mukuru w'ingabo za Uganda zirwanira ku butaka Lieutenant General Muhozi Kaine Rugaba inka z'inyambo. Lieutenant General Muhozi wagabiwe inka nawe akaba yagaragaje ibyishimo bidasanzwe. Perezida Kagame we anafite urwuri rwororerwamo inka mu karere ka Kayonza ni mu Burasirazuba bw'u Rwanda. Ni mu muco nyarwanda rero kugabira umuntu inka z'inyambo zikaba ari ikimenyetso gishimangira umubano ndetse n'ubucuti baba bafitanye. Ayo nguko rero ibitekerezo byanyu byo birakenewe ubu ngubu. Ese iyi nkuru mwayakiriye mute?
ibyo byose muragenda mubisigaho hasi natwe gatanu kuri gatanu ni gahunda nimwe no gukomeza kugenda tukugezaho amakuru yose ashoboka by'umwihariko agaruka kuri uruzinduko umuhungu wa Museveni ari mu hano mu gihugu cy'u Rwanda kugeza yongeye gusubira mu gihugu cye cya Uganda.